Yesu ashimwe bene data, nongeye kubasuhuza kandi nongeye kubaha ikaze muri uwo mwanya mwiza wo gusoma ijambo ry'Imana. Ndizera ko tukiri kumwe, turacyafite gahunda yo gusoma ijambo ry'Imana, kandi kuba bashije kumva yenda se ubutumwa bwo bwa mbere, turashaka kubabwira ngo uramutse ubashe kugendana natwe umunsi ku wundi, wazarangiza uyu mwaka umaze gusoma Bibiliya yose uyirangije. Atari gupfa gusoma gusa, ahubwo ari gusoma ukanasobanukirwa, kuko nyuma yaho dutanga ubusobanuro bukeya ku byo tuba twasomye. Uyu munsi rero twasomye amagambo yanditse mu gitabo cy'Abami ba mbere, ibice 4 n'ibice 5, dusoma n'amagambo yanditse mu ngoma za kabiri na ko mu gitabo cy'ibyo ku ngoma ibice 2, dusoma na Zaburi 101, dusoma n'Abatesalonike wa kabiri ibice 3. Uyu munsi twaranje gusoma igitabo cy'Abatesalonike. Umwanya munini ndaza kumara ku iki gitabo cy'Abatesalonike twaranje gusoma uyu munsi. Ariko mbere yuko ngitindaho, ndashaka kubwira ko amagambo nasomye muri iki gitabo, muri ibitabo byose twasomye, nayakubira mu ijambo rimwe ryitwa gukora umurimo w'Imana. Akaba ariyo mpamvu kuri uyu munsi nifuza kugira ngo dutinde cyangwa se tuzirikane ijambo ryanditswe mu Batesalonike wa kabiri ibice 3:13. Ni ijambo rivuga ngo, ariko mwebweho bene data ntimugacogore gukora neza. Iri jambo ryo kudacogora gukora neza ni ijambo nabonye no mu Isezerano rya kera. Kuko mu Isezerano rya kera twabonye inkuru z'umwami Salomo, ukuntu ngo yari umunyabwenge ufite ubwenge bwinshi, ngo bamugeranya no mu bindi bihugu baturanye, ndetse no kugera muri Egiputa ngo nta n'umwe wari ufite ubwenge nk'ubwe. Ariko umugabo witwa Salomo nanone twasoma ku byo ku ngoma, tugasanga ngo ni wa muntu wamenye gupanga iby'umurimo w'Imana. Bene data, ntimugahweme, ntimugacogore gukora neza. Turi gusoma, twasomye inkuru z'ukuntu yafashe gahunda yo kubaka inzu y'Imana, agakora ku bihugu bituranye, akabyaka ubufasha, ubufasha akaba expertise, kamyite mu gifaransa ngo expertise. Nuvo agashaka abanyabwenge bamufasha guconga amabuye y'izahabu n'imiringa n'ibiki byose, abazi kubaza neza bafite ubuhanga kugira ngo bazaze babaze imbaho zo kubaka inzu y'Imana. Agira ishyaka ryo gukora umurimo w'Imana, agira ishyaka ryo kubaka inzu y'Imana. Mbese wowe ugira ishyaka nawe ryo gukora ibyiza, umwami wacu atubashishe cyane. Pawulo nawe yandikira Abatesalonike, yabandika ibintu byinshi ariko tugiye kurora nyine muri iki gice tumaze gusoma. Muri iki gice tumaze gusoma, ndashaka kugira ngo mbabwire igitabo cy'Abatesalonike twasomye cyangwa se twarangije gusoma uyu munsi icyo kivuga. Icya mbere ni igitabo dusomamo Pawulo asengera Abatesalonike, abasabira ku Mana, abasabira umugisha ku Mana. Ariko uburyo cyanditswe, ni igitabo cyanditswe cyo kugira ngo gikomeze itorero ry'i Tesalonike, kuko itorero ry'i Tesalonike iki gihe ryari mu bibazo bya persecution, riri kurenganywa, riri gutotezwa. Ariko si n'ibyo gusa, iri torero ryari rifite ikibazo cy'imyigishirize y'ibinyoma iza muri ryo ikaza kurivangira. Bituma rero Pawulo akomeza kwandika abahugura, kuko ngo muri bo harimo nyine n'abantu bazana ubutumwa bavuga ko ngo Yesu yamaze kuza byarangiye, ko nta mpamvu yo kwizera, ko abizeye bamaze gutaha, ibintu nk'ibyo byose. Rero Pawulo mu kwandika igitabo cy'Abatesalonike yanditse agira ngo atange ubusobanuro, ashyira ngo akomeze abizera, abahishurira, ababwira ko Yesu ataragaruka, ko adashobora kuza Antikristo ataragaragara ku mugaragaro. Ikindi gitabo, ikindi dusoma muri iki gitabo, ni uko bishoboka ko muri uyu mujyi w'i Tesalonike hari abantu bashobora kuba baritwazaga umurimo w'Imana bagahinduka inzererezi, ntibagire ikintu bakora, ntibagire ikintu bitaho. Mwibuke ijambo twasomye umunsi rivuga ngo, ariko mwebweho bene data ntimugacogore gukora neza. Abatesalonike ba kabiri ibice 3:13. Hari abantu babaga inzererezi, bakirwa bazerera mu mihana, bakirwa bagenda iyo ngiyo, niba baravugaga ubutumwa, niba barabaga gusaba ngo gusabirwa, bavuga ngo yenda kubera ko bavuga yenda ngo esegiye kuza, ntibagira icyo bakora. Bituma Pawulo yandika arabwira ngo mucyahe inzererezi, niba yabwiye abantu ngo udakora ntakarye, umuntu ajya arya bitewe n'ibyo akoze. Imana yacu idusange cyane. Muri make rero, iki gitabo cy'Abatesalonike ni igitabo dusangamo impuguro nyinshi kandi z'ingirakamaro, zivuga kandi kivuga ku kugaruka kwa Yesu. Ikindi kandi
gitanga impuguro zijyanye no gukora gukura amaboko mu mufuka abantu bagakora nubwo uri umukristo nubwo utegereje Yesu ariko tukomba kumutegereza dukora ikindi dusanga muri gitabo cy'Abatesalonike nicyo kubabwira ngo mwemere kubabara niba harimo gusufura niba harimo akarengane niba harimo gutotezwa mwibwe ko na Yesu nawe twakurikiye yatotejwe ndetse kwiza nubwo apfa ku musaraba niba rero twemera gutotezwa kubwe nukuvuga ngo dusa niba twemera kusangira imabaro nawe tuzasangira no kuzuka no kugaruka nawe Imana ishimwe cyane rero ndumva muri makeya ari ibi ngibi nababwira mu gitabo cy'Abasalonike mbakumbuza kugisoma cyose kuba taragisomye mbere yuko tugenda tujya ku bindi umwami wacu agumye kubagira neza reka nongere isura mu magambo ariko weho mwene data ntugacogore gukora neza Imana yacu duha umugisha amen